Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatanu tariki 15 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2023. Kwa tuje twinjiye mu studio za radio umwe tugiye kureba ku mutekano mu karere ndetse twinjiye rwose mu cyo twakwita geopolitique uko ibintu bihagaze. Abanyarwanda nyarwanda kazi ibintu bagenda bihinduka cyane, umutekano yenda bamukiya cyane aho tumaze iminsi kuri radio umwe tubibasobanurira. Intambara muri Congo irabandanije, RDF 23 bakomejemo ibitero nkuko twakoze tubikurikirana kuvejo kuva ku wa gatatu ninjoro. Intambara zari zirimo aho RDF 23 bari batatse mu bice bya Nyiragongo aho bakahahurira n'ikibatsi cy'umuriro, ariko mu ijoro ryose imirwano ikaba yarakomeje noneho igakomerezamo no muri grupo ya Tongo aho wazalendo bahanganye rwose na RDF 23. Iyo intambara ikabura gica kugeza ubwo rwose n'ingabo za yase zihari z'abanyakenya zagiye ahirengeye ku gasozi zigakurikirana imirwano uko yari imeze, ariko intambara ikaba yaje kurangira mu by'ukuri. Abazalendo bakubise inshuro basunitse RDF 23 kugeza ubwo n'abakomeretse rwose bagiye bajyanwa muri base y'ingabo za yase z'abanyakenya. Yari intambara ikomeye cyane kubera ko bazalendo bashoboye gukupa inzira iva Tongo yerekeza aho bita Karengera. Abantu bazi za Rucuru murahabona iyo uvuye Karengera Gitongo urya muhanda, wazalendo bashoboye gukubita ikirongo cya RDF 23, ariko no muri Nyiragongo naho bakaba barakubititse ku ntambara yatangiye kuwa gatatu saa 10:30 za nimugoroba. Ariyo yakomejemo ku wa kane, yakomejemo n'ejo hashize nyine ku wa kane umunsi wose biri barwana, aho turimo kubona ko intambara zimwe kugenda zifata iyindi ntera. Aho wazalendo bari bahanganye na RDF 23, ingabo za EAC zo rwose zavanye amakazo Karenge zikajya ahirengeye zigakurikirana imirwano uko yari imeze, cyane cyane ko wazalendo bari bariye Karungu bavuga bati ajame ibi ntabwo bizongera, kandi koko intambara ukuntu yari imeze n'inkomere zari nyinshi bira ni nyinshi, ndetse no ku rugamba rwari rwaraye rubaye hariya kuri mu gice cya Nyiragongo naho ntibyari byoroshye cyane. Twaje kubona n'indi mirwano yari irimo ubwo bano bakubitwaga bajya bavana Itongo hariya bashaka kugira ngo base n'abazamuka berekeza za Bwiza, aho tuba tuvuga mu nce za Kicanga. Bigaragara ko mu by'ukuri aba bahungu ba RDF 23 bahuye n'umuriro, bigaragara ko bari bamaze iminsi bategura intambara, kandi kigaragara intambara ngo yatangiye ku wa gatatu hajya kuba ku mugoroba, aho aba M23 bari bagiye gushimuta umugabo mu kujya kumushimuta wazalendo bakabimenyeshwa, intambara igatangira ubwo RDF 23 nayo igatangira imirwano. Imirwano itangira gutyo ifata intera hariya muri Nyiragongo hariya, birangije noneho mu ijoro no mu rukerera ikomereza muri Tongo aho intambara tubona ko ikomeye. Ibi byo tukaba dukomeje kubikurikirana cyane banyarwanda banyarwandakazi. Ibi bintu turimo turabibona tukabona ko mu by'ukuri Kagame na RDF ibintu byo guhagarika intambara, amasezerano ya Rwanda, amasezerano ya Nairobi asa nk'utayakozwa. Biragaragara ko nk'uko yavuze ati intambara tuzazirwana hariya niyo gahunda irimo, ariko ukabona ko strategi za FARDC bigaragara ko barimo barundi imbaraga zikomeye cyane. Kuko urebye igitero cyo kuwa gatatu nimugoroba ijoro ryose no kuwa kane, bigaragara ko RDF 23 barimo bagerageza gupima imbaraga ziri kuri kote ya Nyiragongo na Tongo kugira ngo barebe ko bapasura berekeza za Masisi. Ariko hagati aho ngaho za Masisi naho tukaba dukomeje kubona FARDC ikomeje kubarunda amatrupe mashasha, abakomando bashasha barimo amayinite spesiale, abirimo abakomando muri babana ridayiri barangije formasiyo muri byahumbi 40 mwumvishije byitabiri ubutumire bwa Perezida Felix, abo bose batangiye kugera mu kagerere k'imirwano, cyane cyane amayinite amwe n'amwe yabonye training y'abanya Israel akaba ari amayinite y'abakomando afite imbunda zigezweho zo muri Israel, bakagira n'ubuhanga gukoresha amadrone de reconnaissance meme na madrone d'attaque
aho abo bana uretse kuba ari abajeni ahubwo noneho ari n'abakomando bari ku rugamba. Izi ni intambara aho turimo kubona ko mu by'ukuri FARDC ifite ikintu twakwita ko ifite backup, kubera yuko abantu bitabaza rendo intambara berekanye muri misi ibiri kwa gatatu no kuwa kane biragaragara cyane ko bazarendo bafite intwaro, bafite motivation ndetse bari determine kurangiza iki kibazo cya M23 na RDF. Kwa gatangu tukatubona ko na FARDC ikomeje imyiteguro, kandi imyiteguro ko turimo kuyireba byanze bikunze barimo barashaka kuva kubohoza ahantu bita Masisi, kuko turebye ibyabaye Tongo wazarendo ibintu bakoze, tukareba ibyabaye kuri Kote Nyiragongo, tukareba ukuntu byagenze. Mu by'ukuri bavuga ngo izi ntambara zirakomeye muri Tongo. Hariya hari wazarendo wo mu mutwe wa CMC, hakaba na wazarendo wo muri FDP. Bari abantu bagaragaje ubuhanga bukomeye cyane ku cyagaragaraga cyo nk'uko dusanzwe tubona ubundi ziriya ngabo zo muri EAC, cyane cyane ziriya zo muri Kenya n'iz'Abagande, zikunze kuba ziciringa cyangwa ziko zifite amakoperasiyo yo gusahura cyangwa se no kwiba imwe mu mitungo yo muri buriya buce. Bo bagiye ku ruhande bakarebera, ariko izo ngabo zashakaga kwambuka harimo n'iza UPDF na RDF na M23, cyari ikirongo cyari gishaka kunyura kuzamuka za Tongo cyerekeza muri za Masisi. Bakaba bahuye rero n'ikintu bita bazalendo, intambara igatangira ubwo. Aba kontenja bo muri EAC ba Kenya bakarebera urugamba kure rwose baritarura. Amakuru twagumije kubona ni uko bamwe mu bakomeretse muri RDF M23 harimo abajyanywe muri base y'Abanyakenya hari Itongo, ariho abazalendo bavugaga bati abo bantu ntibagomba kurara hano, aba bantu bagomba kuguma hano. Bimwe bigaragaza ko mu by'ukuri ikintu bita wazalendo strategically barangije kumena inshishi mu isupu ya Paul Kagame na RDF. Bimwe bigaragara ko rwose aba barwanyi b'imitwe yishyize hamwe ikavuga ko tugiye gufasha igisirikare cya Congo barimo kurwana intambara bari komeye, ari nayo ubona rwose yakomye mu nkokora umuvuduko bari binjiranye. Ibi byose rero tukaba tubona yuko mu by'ukuri strategically bari bashatse gupima RDF M23 ndetse na bamwe mu bantu ba UPDF bari bashatse gupima imbaraga ziri kuri sentire ya Nyiragongo ndetse na hariya Tongo werekeza i Masisi. Ibi byose akaba ari mu kwakomeje gukurikirana cyane intambara turimo kuzireba zikomeye cyane, aho turimo turibara tuti aba bari binjiye ku wa kabiri nijoro ushyira ku wa gatatu. Tubizi neza ko harimo troupe za bariya bagabo bavanywe muri Cadeau Delgado Pascal Muhizi, nyuma hakaba hayowe n'umuntu bita William Byarasa. Ibi byose akaba yandugumya gukurikirana cyane, ariko bakaba bahuye n'uruva gusenya cyane cyane ziriya troupe za RDF zari zishatse kumenera hariya Nyiragongo n'abari abandi bari bashatse no kuzamuka aho bita aho hari abita hepfo ya Katare naho bita uvuye rucuro gakeya naho bita izina rigiyemo gakeya ndetse n'ibigaruka ndabibabwira ni inzira izamuka iva irucuro ijya itongo ni za kabare hariya aho kuko uvuye za rucuro hariya ugira abita kabare ubare ukagira za Katare agatabo wabanje kunyura za Burayi ni ku nzira uriya muhanda ujya itongo. Ibi byose bakaba ari byo bintu twakomeje kugenda dukurikira tureba izo ntambara ukuntu zakomeje kugenda kuko twakomeje kugenda tubireba. Mu by'ukuri urebye muri teritwari ya Nyiragongo muzi ko ifite amagurupu agera kuri 7 ikagira n'amavilaje agera kuri 15-18 aho ngaho ni kuri sentire usa n'ubunyuze hariya za Kibumba, ariko kuri kote ya za Tongo urumva ko muno minsi ibiri twagize front ebyiri, twagize akarere k'imirwano uduce tw'imirwano tubiri, agace kamwe kari muri Nyiragongo bivuye ku muntu wari ushimuswe hakitabazwa wazalendo intambara igatangira ubwo, ariko mu iryo joro bikomezamo aho imirwano yakomerejemo no muri Tongo. Ibi byose akaba ari ibintu kugenda dukurikirana intambara aho nawe ugumije kubabwira ngo banyarwanda nyarwandakazi
ibi ni ibihe bikomeye nkeka ko turimo twinjiramo ko bigaragaza ko by'amasezerano ya Rwanda by'amasezerano ya Nairobi aho Kagame yaremeye ko azavanamo bariya abahungu akabona ko mu by'ukuri atabikozwa kandi umuntu bita Felix nawe aravuze ati ntabwo nzanegosiya na Kigali ibi byose rero ukabona ko hari ibibazo bikomeye cyane ahubwo umuntu bita Felix akomeje gushyira ingabo zikomeye cyane ahantu bita Rubaya mu gihe RDF na M23 barwana batemba berekeza Rubaya ko nta kindi turabizi ko ni muri capitale mondiale ya Kolta aho hantu niho barimo gushakisha ko byarananiranye ko niyo ntambara yari itongo nta kindi bashaka no kugira ngo ko bapasura bakagira hari azamusisi ubundi bagapasura bakagira hariya bita za Rubaya ariko bikaba byarananiranye bikaba byarananiranye rwose kubakomeza gukurikirana izi ntambara ariko tubona ko mu by'ukuri igihugu cyacu abana b'u Rwanda bakomeza kuzira ziriya ntambara zo muri Congo kandi twese tuzi ko mu by'ukuri ari ku nyungu z'abavatsi b'ihugu n'amakompanyi ya za mafia akorana na Paul Kagame nkatwe tubizi bikomeje kureba uko intumwa bigenda abanyarwanda mwakomeje kubona ko igihugu cy'ubufaransa na Macron binababaje cyane kubona Kagame yamaze imyaka 26 yigisha abanyarwanda ko abafaransa ari abafatanyacyaha kandi bakoze na jenoside ariko bikaba bigiye kurangira Kagame ari umukozi w'abafaransa ari ushinzwe inyungu z'abafaransa bikwereka ko ikimbwa yanze ugishyiraho ireba ntabwo twaza kurikira ngo tutarebye kuko izi ntambara zo muri Congo nazo zizagira ahantu zigaruka tuzihuze n'ibirimo kubera muri Niger muri Niger inyuma y'aho abafaransa na bariya abanyaburayi bakomeje gushaka uburyo bahitana umuntu bita Ibrahim Traore wo muri Burkina Faso kubera ko abona ko ari we kizigenza wa revolution zirimo ziba muri kariya karere ambasaderi wa Faransa hariya iniyame muri Nigeri yari yaranze kugenda aho n'amakuru yavuga ati ntaho azajya kagasuzuguro k'abampatsi ibihugu aho bumvaga ko abanyafurika muzungu ashobora kuza wamuvaniraho na viza akavuga ngo njyewe ntaho ndajya banyarwanda mubanze mwumve ni ukubera iki aka kanya abafaransa badashaka kuva muri Nigeri nicyo kintu mugomba kumva ibanga ntari Irani yumiva muri Nigeri niyo igize kimwe cya gatatu cy'amashanyarazi abafaransa bakoresha aho turavuga za billions z'amafaranga agombye kuba yinjira mu isanduku ya Nigeri abafaransa bakaba ba mbere mu baza bavuga ngo Nigeri ni igihugu gikennye ariko mu itoza twaje gukora twasanze ikiro cya Iranium cyo abafaransa bishyuraga Nigeri amasense 80 nta nubwo ari n'iri ero rimwe babaga amasense 80 ntabwo babaga iri ero rimwe mu gihe ku isoko mpuzamahanga ikiro cya Iranium kigura amadolari 200 sinzi niba mubyumva sinzi niba mwumvisha uburyo Iranium yo muri Niger niba yashyira ku isoko mpuzamahanga uburyo kiriya gihugu kizatangira kwidoveropa amanywa nijoro bikwereka ko ariyo mpamvu ubona ko abanyagitugu bakorera abampatsi b'ihugu bakorera aba imperialiste bose ariyo mpamvu ubona kiriya iriya revolution zabaye muri west muri ibyo bihugu byo muri west byo mu burengerazuba bwa Afurika bahangayikishije cyane ubufaransa bufite ibihugu 12 buvomamo abundi bagasigara ari ibisenzegere babirata hejuru ngo ni abakene biriya bihugu byose bihari bifite peteroli bifite gaze bifite ibiti byiza bifite iraniyumu bakagira zahabu bakagira na za diyama n'amandi mabuye yose ariko niba bakene iyi puissance mubona abafaransa bafite ntahandi bayivana ni muri Afurika aho bafata abantu bamwe nk'abari ba Makisari muri Senegal bakaba abacakara babo bakaba aribo babafasha kugira abacakara bene wabo tukagira abantu nk'aba Watara bashaka bakorera ba makuru bakabagira abacakara bakagira bene wabo abacakara mu nyungu za imperialiste tukagira abantu nk'aba Sassou Nguesso byajya kurushaho no tukagira umuntu Kagame nawe wigishije Vincisa iyo abwira abanyarwanda ukuntu abafaransa ari abajenosideri uyu munsi banone niba urimo kurya keke yababa jenoside yigishaga abanyarwanda nabyo bikwereka ko mu by'ukuri iki kibazo
kitazarangirira hano uko mwabonye inyame muri Niger bano bafashe ubutegetsi bakoze revolution basohoye wa mwe ambasaderi wari wigiza karakagiye ngo ntazasohoka niko no mu bindi bihugu bizagenda abanyagitugu bitonde ku gihe kizagira kandi bizahinduka aba bose bari nyuma y'abafaransa dukiki ku gihe cyabo kigiye kugera cyane cyane ko mu gutegura intambara ejo ndi twabonye mu ministre umwe wavuye muri Benin dukeka ko ashobora kuba ashaka kunegosiya Kagame ngo azohereze abana b'abanyarwanda muri Benin kugira ngo bazifashishwe mu gutera muri Niger ariko ibi ngibi bizaba ari amakosa akomeye ariko mugabo nkuko muzi ko nakunda amafaranga arabafite hariya muri Central Africa ushobora guhita bazamura nta kindi cyari kimuzanye turabizi ko Patrick uriya Patrick uriya Patrick ari mu wa taruwa ntuza wa Benin hari ukuntu ari mu nshuti wa Kagame ibi byose turimo turabireba rero aho ubona ko abafaransa barimo gushaka uburyo bazatera biriya bihugu barimo bashakisha uburyo bakwica bari abaperezida bakoze impinduka cyane cyane uriya wa Burkina Faso bamaze kumusha inshuro nyinshi kugira ngo barebe ko imbehe y'abafaransa yunamye yakunamurwa ibi byose bikaba biteye isoni n'agahinda kubona noneho nk'igihugu cyacu noneho uwo bita Kagame wigeze kubeshya abaperezida b'abanyafurika ko we imbere y'abazungu ahagarara ariko bikaba byaje kugaragara ko uriya mugabo ahinduka mu magambo rwose ahinduka uko bukeye ahinduka nk'ikirere mwarabyiboneye ko buriya rero ntushobora kubeshya kuko ikinyoma kigumya ari ikinyoma ibyo byose tuba tureba ko tubikurikirana ko tubabwira ngo izi revolution se aujourd'hui cyangwa se ya jamais ariko ikibazo cy'abafaransa na Afrika kikaba kiri mu nzira gukemuka of course birumvikana ko tuzagiramo ibitambo aho tuvuga ngo bamwe muri twe tugomba kuzaba ibitambo by'iyi revolution turimo yo kuzirukana bana abanyagitugu bacu bakoreshwa n'aba imperialiste kugira ngo bakomeze gusohora imitungo ya Afrika no gukinisha Afrika bitwa twabonye ariko aho perezida wa North Korea wo bita King uriya muhungu wa lakaye cyane akavuga ko aho turavuga perezida wa North Korea aho yavuze ati abafaransa bakibeshya bagatera Nigeri tuzakosora tuzaca agasuzuguro k'aba imperialiste muri Afurika ibi bintu bikurikire ibi umuntu bita Macron ushaka gukora muri Nigeri muri Burkina Faso za Mali ndetse na hariya muri Guinea nkeka ko bari abahungu barangije kumva no kwisobanura ko igihugu kigurwa amaraso kw'abantu aba watala ari abakozi ba imperialist abantu nka ba Maxal ari abantu bakozi ba imperialist abantu nka ba Patrice Talon ari abakozi ba imperialist abantu nka ba Sassou Nguesso ari abakozi ba mpatsi bihugu abantu nka ba Kagame noneho bo sinzi uko twabita kubera yuko barengeje no kuba abakozi twavuga ngo yahisemo kuba umukomisiyoneri wa mpatsi bihugu kurushaho gukoroniza no gutwara iby'abanyafurika ku busa ari byo bigenda biteza intambara zose ubona no muri Congo nakubona ko Congo yazamutse cyane uyu munsi tukaba twanabonye ko bongeye gupresenta na none bwa kabiri ya livre blanc ivugamo ibijyanye n'ubwicanyi bwose bwakorewe muri Congo ahanini aho tubonamo ku gice kinini barega ingabo za RDF bamwe mu bajenerali benshi cyane baregwa aho bavuze bati nubwo hari abaofisiye babiri bahanwe ariko ntabwo aribo bonyine kuko mapping report cyangwa za raporo zindi za UN zerekanamo abajenerali bagera ku 8 abo bose bagomba kuzagira ibyo babazwa cyane cyane ko twabonye ko mu iyi ntambara y'ejo bundi gusa hari amashuri menshi agera ku 100 yasenyuwe yatwitswe abantu bapfuye aho bavuga ko imibare hagati ya 8 na 12 ibi byose bagomba kuzaboneka ababigizemo uruhare bakazabihanirwa ariko ikibuti kindi muri iyo conference de presse twabonyemo aho Patrick Emery yavuze ati nubwo turi muri mu ntambara diplomatique mu ntambara mediatique ariko no ku rugamba mutacika intege
abaturage bo muri Congo by'uburasirazuba nabwo bazabona uburenganzira bwo gutora nk'abandi, bwo kuryama nk'abandi. Ati icyo kibazo tugira kirangizwa pour de bon, kuko umwanzi ubitera ni umwe, kandi iki umuti turimo turawushaka. Kandi kuri mu bireba abuze intambara zimo zerekeza n'ahandi, hazavamo intambara ikomeye cyane dukeka ko izateza ibibazo. Twarabivuze kuva kare tubwira mu bita Kagame n'abari bakabarebe ko intambara igiye kujyamo bitazakunda. Twarabibonaga, twarabirebaga, tubagira inama, ariko ngo nabafite zerdogeri, ariko waje kubona yuko bakabarebe twabarushije expertise. Ibyo twababwiye byabayeho bibonye nkubwira ngo buriya utazi ubwenge ashima ubwe, kandi bagobye bamenya ko buriya ubwenge bwawe butangirira aho ubundi, ubwenge bwawe burangira aho ubundi butangirira. Ushobora kuba waribeshye kuri umusezi dogere mu gihe cy'imyaka runaka, ukibeshya ku muntu bita faca ngo ni umusivire cyangwa natwe twese, ariko bitangaje cyane kubona wa mugani baba bateguye ziriya ntambara, baba fezeri dogeri bari kumwe n'abashaka kuzigira mareshali nyuma y'intambara. Nakomeje kubabwira ngo iyi ntambara Kagame nayitsindwa azamanika amaboko, azapfukamira abakongomani, ariko nayitsinda wenda azaba mareshali, akarya mareshali kibona ikigaragara cyo ntaryo azabona, kuko n'abazalendo bamubishije icyuya, barapanze byaranze, bamurokure bakandiyeho ba generali Kagame bari bakandiho byaranze, abo bita ba William Ryarasa bakandiho mu minsi ya mbere uko byagendekeye barabizi. Bariya bose tubona bazamuka bose ba Rukika Rusisi, bariya bose turabareba abo bagiye badiploingayo, ibyo byose byaranze. Ariko tukaba tuvuga tuti iyi ntambara Kagame arwanira bambatse igihugu, ariko akajyanamo abana b'abanyarwanda muri narrative ngo abatutsi muri Congo barimo barapfa, ariko abantu batangiye kubona koko Kagame ari ufite misiyo yo kuzamarisha abatutsi bo muri Congo, kugira ngo we n'abampatsi bihugu bagere ku mabuye ya rubaya hariya, nta kindi, bagere kuri korta, bagere kuri zahabu yahariya muri Warikare, bagere kuri zahabu yahariya muri Turi, bagere kuri zahabu yahariya muri Ben. Ako twongeye dushimire bamwe mu banyamurenge kuva na kera kandi banze kwiasosia n'aka gatsiko kaba kabereye kaba Kagame, cyane cyane nk'aho muri za twirwaneho, aho tuzi ko ari abantu b'abagabo rwose banze gutatira igihugu cyabo, nubwo harimo bamwe Kigali yagiye ishobora kumanipulatinga bakagenda, abo bita ba mahoro, ariko abo bose nabo ntibazatinda kubona ko bibeshye kubera ko igisirikare cya Congo ndetse n'ubutegetsi buriho bubona ko rwose bafite gahunda yo gukemura iki kibazo. Kagame atinzinjira muri Congo, fata ibyo nshaka, nta muntu uzagira icyo amvugaho, ndi umufeze ritogere, iby'intambara uzabimbaze. Felix ati wateye Congo imyaka n'imyaniko, ariko ubu ngubu ugiye kwiyahura, kandi niba ngombwa tuza kuvana ku butegetsi. Yarabisubije, yarivuze ati abwira amabwira urubyiruko, murabyuka Felix abwira urubyiruko ati notrahise pare rubande rwose, ntimuzarenganya abanyarwanda, ntimuzabange. Ati dayire rwande o besoin de nous pour s'en débarrasser de Paul Kagame, barabivuga cyane. Aho umuntu bita Felix nyuma yo gukururana n'umuntu bita Kagame, Kagame akibwira ko ari ukumutinya, ariko Felix arimo agira ngo amuvaneho karine d'adresse, amaze kuyimuvanaho urabona ko umuntu bita Felix militairement yarabishoboye, economiquement yabishoboye, diplomatiquement yabishoboye, yakubita inzega umuntu bita Kagame na timu yiwe ariyo bari abampatsi bihugu. Njye si buri munsi sinjya mvuga ko intambara za Kagame izi ni intambara z'aba imperialiste, ni intambara z'aba bampatsi bihugu na za mafia, arizo y'amakompanyi mubona yirwa ashaka ariya mabuye, kuko iyo tuvuze kuruta tuba tuvuze bano bo muri za iPhone, tuba tuvuga za Microsoft, tuba tuvuga abangaba abo twita ba Bill Gates, tuba tuvuga ba Buffett, bariya bose abo ni abantu bazamutse cyangwa bakoze de biliyo hejuru y'izi ntambara za Kagame hariya muri Congo. Dushobora gukora echange economique tukungukira umutungo wa Congo tutisha abakongomani, nicyo CPGL yari yarazi. CPGL iza kwari ukugira ngo u Rwanda n'u Burundi bizaprofite ku mutungo wa Congo. Ako Kagame yahisemo kuba umukozi w'aba imperialist, umukozi w'aba mafia,
ayo ya makompanyi bita mid corporation companies ari busanga bashyira aba perezida muri Afrika ari yo mpamvu ubona mu muri Niger bari bashyize uriya bazumu kugira ngo abafashe kugumya gutegura uburyo bazajya kuvana aho abana bakoze amarevolusiyo hariya muri za Burkina Faso za Mali na Guinee bikwereka ko mu by'ukuri ari krik ya za mafia aho bamwe mu baperezida ba Afurika nabo abari za mafia zigira uruhare mu gutwara imitungo no gukenesha no kugira abantu bacakara mu nyungu za ba imperialist ari byo umuntu bita Putin yavuga ati aka gasuzuguro ka ba imperialist kagomba gucika kugira ngo abanyafurika nabo bibohore bizafata igihe bizafata amaraso abantu bazatanga ubuzima ariko niho turimo turayibona ko bifite umusaruro ariko turabizwa atari kera uko bizagenda kose ba imperialist baziranda konte ko Afurika igomba kwigenga kandi turimo turayibona mu by'ukuri abantu muzi Kagame mu myaka 10-15 ishize kuntu yashiningaga i Davos uyu munsi ni muki mubona za Katari kubera amabuye nta kibona Katari iri Kinshasa Arabia Saudite iri Kinshasa Israel ni irimo gutraininga babahungu mwabonye imasisi ba kontrola madrone n'iki byose les ingenieurs kandi ari n'abakomando ni Israel birimo birakwereka ko mu by'ukuri ikibazo cya Congo bagifite mu ntoki kandi biyemeje kuzakirimbura pour de bon batagize icyo basiga inyuma ariko ibi ngibi tukaba tumye kugaya bamwe mu bafata ibyemezo muri guverinoma y'u Rwanda mu nzego zitandukanye aho hari abadepite bagombye kubabaza bati abana bacu bajya gupfira iki muri Congo aho abasenateri bagombye kubabaza bati Cadeau Delgado mwatubwiye ko abafaransa ari abajenosideri bateguye jenoside bagashyira mu bikorwa kuki abana bacu ayo bajya kuba intereseke hariya ako ibyo byose abana bo mu gatsiko bo nta kibazo bafiteho kubera yuko inyungu ziva hariya zose zijya mu mifuka yabo ukaba babona biroga baceza bagura amazu ahenze bagura amamodoka ahenze aho rwose tuba tubireba ariko mukamwareba imbere mu gihugu mukabona ko ubukene bumeze nabi izi ntambara za Congo nakomeje kubivuga munyarwanda munyarwandakazi aho uri hari igihe wumva ko bitakureba ariko buri munsi nkunda kuvuga ngo ingaruka z'izi ntambara ingaruka z'iyi ntambara Kagame yashoyemo abanyarwanda buri munyarwanda wese azishyura aho ari niwo murabona ukuntu ibiciro birimo bitumbagira mu Rwanda aho ikiro cy'ibirayi kiri ku gihumbi ni ukuvuga ko umwarimu ntashobora kuzongera kurya ibirayi ibintu byose byari kubye kabiri gatatu amavuta nayo nta kigaragara ubukene mu by'ukuri bumeze nabi mu gihugu aho abantu bose barimo kurira ako mu gatsiko of course kubera ko ya mafaranga bavana muri rubanda bajya kuinvestisa mu kuba ba interseke muri za Centrafrica bagafata imiryango yabo ikajya gucukura za ayo mazahabu bakagira ama businesses bakorayo n'imiryango yabo na mafia zabo ibyo byose bari mu nyungu z'imiryango yabariya bari ku butegetsi n'inshuti zabo n'izo mafia zindi azo twita ba imperialist bakorana ibyo byose nababwira ngo rero abanyarwanda mukwanguke murebe mumenye yuko imigombe bwo kuganira uburenganzira bwanyu kandi ibi byose nkunda kubivuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma ya Kagame na FPR banyarwanda abanyarwanda kazi ntore kazi mubona ibi byose mukagumya kubishyigikira twababwira ngo igihe kizagira kandi azaba urubanza uwo ari we wese uri mu myanya ifata ibyemezo nongere mbisubiremo nyuma ya FPR na Kagame kandi ntabwo biri kera is a matter of time nta baketse ko twabona Kagame uyu munsi aha ntare kandi yabyiteye twagiriye inama mbere ko izi ntambara zitangira ko twatuzi gahunda ariko icyabayeho ni iki ni ugukerenza impanuro twabaga ubona abafeze dogue ako birengagiza yuko intwari zivuka ntabwo ari Kagame ufurumu intwari gusa ubona ko yatunguwe isi yose yaratunguwe kakanya iyi ntambara shwa kuzagira mu Rwanda ikigaragara cyo niba Kagame atazibukiye ngo amanike amaboko yemeye ko atsinzwe avanemo bari abahungu biwe bagaruke mu mabaraks i Kigali kizakurikiraho no kuyi ntambara ko bizagenda kose izarangirira i Kigali ibi ngibi ngo na nyirayo yarabivuze n'amagana yarabivuze uretse n'ibyo byose nabo ubwabo barabizi kuko abajenerali rwavuga ngo
bazarwana mpaka ku wa nyuma, nuko nabo deja bazi yuko intambara ikomeye uretse kwiyahura nkuko Felix yababwiye nta kindi bakagombye kureba akamenya ko hari ikiruta ikindi byaba bimaze iki se gusenya ibyo bubatse. Rero Kagame yavuze ko ngo niba ngombwa kugenda ngo ibyo yubatse azasiga bisenye, abatarumvaga kontekst abivugamo n'iyo ngiyo gusiga ateje intambara niba agomba kubisiga aguma gusiga bisenye. Yarababwiye ejo bundi bya bifobagana by'abajenerali n'abakoloneli n'abandi bategetsi, mwebwe muri mwe mwese abahejeje imyaka 50 n'abari munsi y'imyaka 10 nta n'umwe uzambona mva ku butegetsi kive diri kwa shitse kuvuga ko azabica mbere ko ava ku butegetsi, azabateza intambara akabashyira kuri front line mbere y'uko bamugira. Nibyo ngibyo batekereza ko nta muntu azasigira ibintu akakirengagiza ko hari abanyagitugu nkawe babayeho kandi batekereza nk'ibyo. Umuntu bita Saddam Hussein bajya kumutera ni uku byatangiye mu madiplomasi maremare cyane, ariko ntibumva ko bishoboka bamuvanye mu mwobo. Umuntu nka Kadafi nawe yumvaga bidashoboka, abantu nka Bamobutu bumvaga bidashoboka. Ejobundi mwabonye uriya Ali Bongo ati make noise, bizagutangaza one day ubonye Kagame nawe avuga ati Ange cyangwa ati Cyomoro make noise to my friends. Ibyo ntibizagutangaze kuko ibintu buriya biratungurana, ariko haba habanje kuba bikeze keze kuko nta hantu haba umuriro, nta hantu haba umwotsi hatari umuriro. Uyu mwotsi tubona wo kureba rero bigaragara ko hari umuriro, byanze bikunze ugomba kuzaka. Ibyo byose kandi tubwira Abanyarwanda kugira ngo aho uzagira icyo yitwaza ngo ntiyabimenye, ariko abarira mu gatsiko n'izo ntambara zatu na hato bajyana n'Abanyarwanda. Ariko ikibabaje ni uguteza intambara muri Congo witwaje ubwoko runaka ngo Abatutsi ari ushaka no kubamarisha, ariko ari narrative yo kugira ngo bigirire umubiri agaciro ya rubaya, ubundi basangire n'abariya ya mafia bariya ba imperialiste birirwa basangira amaraso y'Abanyafurika. Ayo ngabo bavuga ngo Abanyarwanda mugomba kwitandukanya n'ikibi kubera ko ibiri inyuma birahanda kandi igihe kizagera muzayibona. Banyarwanda n'Abanyarwandakazi mukomeze mukurikirane izi ntambara tumaze kuzikurikira, twabiye kwezi kwa cyenda ari ibintu bikomeye cyane. Ziposisi mwe mukureba ni intu tuma kureba cyane izi ntambara zigiye kugendamo zikomeramo kwiradumwe, kandi tubabwira ko tuzagumya kugenda tubakurikiranira iby'izi ntambara byose umunsi ku munsi, kandi tubakora amanalize kugira ngo tutazagira ubaca muri bumwe nk'uko bisanzwe. Rero mwakumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa radiyo umwe, naho ubutaha rwose reka mbasezere nk'uko mubyumva mfitemo rwose na kagripe, ariko mba navuze ngo nta uko bigenda kose tugomba gukora ikiganiro kugira ngo dusangize Abanyarwanda amakuru baba bahishwe cyangwa batashoboye kwisobanurira ibiba bijyanye n'ayo makuru. Murakoze rero naho ubutaha.